Wajyana, ntabwo mbiguha. Ewana, ngiye rero nakubwiye ngo ugira amahirwe. Njye sécurité wa mbere ku isi. Wowe nugira ikibazo, abajura ndabavunagura, ndetse n'umenye ko ari njyewe uri ku burinzi. Mubitiramo teka, garura tuyibye, garura, garura. Se uko twavuganye ko utari bunkurikire, uri kujya? Wese uri kujya, turajyana mwana. Turajyana, turi ko tujyana ye. Nakubwiye ngo wazanye iboro ya mbere, wambwiye ngo wabiriye, wabiririye uranyima. None rero nanjye ntacyo, tugende. Niba gufata ndakwita akana. No be juju be that. Jesus! Ariko abantu bo mu cyaro, iyo muturebye mubona turi ibigoryi. Ibigoryi gusa, ahubwo ko mumeze nk'ibihwini. N'ubundi abantu bo mu cyaro, iyo mwirebye muba mwumva mumeze mute muri make? Ubwo uba wumva uba rute muri make? Wese utari igihwini, ntabwo nabonye ufite agatelefone kameze nk'igishirira. Agafone kameze nk'agashira se ka? Ibi ngibi nibyo biranga abakire. Rega abakire ntabwo bagira bya iPhone binini by'imigosiro, biriya bigira abantu b'abakene nyine batuye nko mu cyaro nk'aho ngaho. Umuntu w'umukire agomba kugira agafone ka kandi gatoya nyine katamutera stress. Ibyo biranga abakire. Abakire se bagendana udutelefone twavuyemo taburo? Kuba telefone yanjye yaramenetse taburo, ibyo bikurebaho iki? Wakumvise ibyo ndi kukubwira? Reka ibyo tubireke, nkubwire icyo naguhamagariye. Ngaho mbwira numve. Ese ubundi byinshi muri byose ubizi? Ya gahunda twari twavuganye yo kuza inaha, ntabwo ubyibuka? Cyagiye nguhamagara kuri telefone yawe, nkakubwira ati uzaze inaha, niho hibereye ibiceri nyine, uzaze tubihiga. Nkaza mu mujyi aho ngaho se hataniye no mu cyaro? Hataniye he no mu cyaro? Hataniye he no mu cyaro se? Urabona aha ngaha hameze nk'aho iwacu? Icyo hataniyeho no mu cyaro ni uko aha ngaha ari mu nkengero z'umujyi, aho ngaho hakaba ari mu cyaro. Harya ubwo wambwiye ko tuzabikora gute? Nyine wowe ukuntu twabikora, wowe washaka agatike none ukirasa hano, noneho ibindi twabipanga umaze kuhagera waraye. Iyi nkaza kubana n'igisambo, kandi namvishe ngaho ngaho uba usigaye wiba nabi. Gusa ibintu by'ubusambo bizanye ute, ko nakubwiye ko ari uguterura boro? Wowe ntukambwire kuri telefoni gutyo mani. Hari igihe umuntu yaba ari hariya ari umwanzi wanjye, agahita abyumva, akaba nteje leta. Waraye, njye nakubwiye ko uzajya uvuga guterura iboro, utazajya uvuga kwiba. Twe najyaga nambara ngo watubuze. Nagiye kuyireba nsanga bayijyanye. Ntombera we, ubuse noneho ndakura hehe iyi kote nzaserukana mu bukwe bwa ntuze? Wasanga ari cya kijura cyambara ikote, n'iya mbere nicyo cyari cyayijyanye. Yampaye uramenye ako kantu ni Nzamugire kabi. Ni kiriya, nta kindi. Nta iwacu, nta muntu kugira ngo wigeze uriya yiyahura muvuna iwanyu bariya. mufate amwaka ibyanjye, imyenda yose nta kintu nyigira, imituki bamazeho, kuko nzagire. Ntabwo ari rwa ruhungu rw'ibikote bibi n'ibigofero ruba ruri kugushuka ngo ujye mu mujyi. Ubundi hano wabuze iki? Ni rwo nyine. Hano se wamburanye iki ku buryo wajya mu mujyi? Ntabwo mbi ibyo nkeneye byose. Ibyo ukeneye byose? Nibyo. Wajyana, ntabwo mbiguha. Ariko papa, ngenda naniwe kuba mu cyaro, ngenda ashaka kwigira i Kigali. Wajyana, ntabwo icyaro ari cyo wavukiyemo. Kuba nta kivugiyemo ze, wasazira mu Ziba cyaro. Ziba. Hari umuntu wambwiye ko agiye kunjyana akampa akazi, tukaba tubana nyine nk'ababyeyi n'umwana. Yego ye, aguha akazi se hano wabuze iki ku buryo ujya gushaka akazi? Ese mwamaye iki kugira ngo Sinkugaburira wicaye? Nicaye se? Ntabwo ejo bundi nahinze? Wagicucuwe, njya guhinga utaryamye? Ntabwo Uri kuri tujyana. telefone. Ndi kuri telefone se niyawe nyine. Ahubwo Reka uvugana nande? mbe nguma. Wamuhirimbiriwe. Njye navuganye n'umuntu, arambwira ko nzajyayo akampa akazi, tukabana nk'abantu nyine. Ko kagwa mu kiwesi kidapfundikiye. We, hano wabuze iki ku buryo ujya gusanga kiriya gihugu cy'ibikote bibi n'ibigofero? Ariko njyewe papa ndabirambiwe, ndabirambiwe. Njye ngiye kureba utwanjye nigendere, mushaka kuziyaho. Ukareba ibaye wajyana, ntabwo. Jesus! Jesus! Tipe wamamagaye kweri, numvise nigeze kumva amakuru ngo hari umuntu ugize kunshaka kandi yashakaga byihutirwa. God have Yeah. mercy upon us. Bro, numvaga ngo wanshakaga. Eh, nagushakaga rwose. Yes. Bimeze bite se? Bisa. Nagushakaga rwose ku kabazo k'abajura basigaye banyiba, kandi numvise ngo rwose nawe bakundangiye. Ngo wabinkorera neza. Reka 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 reka, buriya wowe wagize amahirwe cyane. Noneho ngize amahirwe. Ugize amahirwe kuri cyokera ahangaha rwose. Yewe, nkubwire ko ugize amahirwe, uri umuntu usenga, ndi umwe uyobotse umwe ku muntu umwe ku mubumbe. Ubu wanzanira umuntu yamariyeho imyenda yose, nta kenda nyigira. Cyane, ndi umwe ku mubumbe, ndi mubi cyane rwose. Ubu ni nako kazi kanjye buriya. Kimuvange kweri, ubwo wabahamagaye azi ko ngiye kwiturura boro cya kigori. Alo? Yo, ubu ngubu njye namaze kumwivumbura, ubu ngubu ndaje. Ahubwo reba ukuntu ngira, urumva umpa agatike ntumite nzu. Tike si tike, urayinyaka wowe. Ntabwo wabwiye ko iwanyu mufite uduhene? Wowe gurishamo uduhene tubiri ubundi uzane, nta kibazo. Nta kibazo, wowe gahunda yinoze, ubundi ibindi tuzabivugana ugeze hano. Ubwo nyine nugera hariya kuri wa muhanda uzampamagara, noneho nkubwire, sibyo? Eee, kiba kintesha umutwe. Niko kazi kanjye, nsanzwe mbikora. Ikijura rwose, umva, ni ukugikubita nyishyize mu kwaha. Akenshi rwose nza nyikura n'amababa. Ni umusekirite wa danger, azi ibyo azajya akora. Ewana, ngiye rero nakubwiye ngo ugira amahirwe. Njye sécurité wa mbere ku isi, wowe ntugire ikibazo. Abajura ndabavunagura, ndetse n'umenye ko ari njyewe uri ku burinzi ntawe ujya ahamenyera. Ariko nyine nawe saa 6 z'ijoro zikigera, umunsi byitwa ko wageze, mva bro, nushaka ujya uza kunyishakira. Njye nshaka amafaranga yanjye ku munsi tuvuganye. Abantu baranjengereje rwose. Wowe ikintu usabwa ni ukubandebera ukabamfatira ikofi. Yo wihangane, arahari amafaranga. Njye nagira ikibazo, akazi nkakora neza ku murongo, ariko ntutanyishyura bro, nawe ubwawe uzasanga nakuvunya. Umva, njye bari banyishe. Nanjye Abuze bari gato. banyishe. Bari banyishe. Urazi imikoki mpuye nayo noneho, ariko nijya akagofero gashyashya, urabona. Mbese sinijya agakutera, ariko nagasanze ku meza. Akagakutera se? Do reba aka gakuteri ako rero nakubwiye ko ntuzajya wiba, uzajya uzana tukagabana. Nyine nanjye tukagabanira hamwe. Reba. Iki? Tugabane. Ingofero se kari yanjye? Wowe usanzwe wambara ingofero kandi njye nakubwiye ngo ibintu uzajya wiba uzazana tukabane. None reba ubu se iyi kuteri, nimba nijya akagofero nkakiyambarira, urumva wowe hari ingofero wambara si iyawe si ifite. Warambwiye ngo inaha ngo hari utuntu tw'utuboro uraterura ukajyana, none utuboro turi. Boro turi se kujya guhiga nyine, bashaka bakagufata bakakumena ijimbiri, hari ikibazo wese. Nanone n'inyama urumva ku meza yari ihari, ariko ndumva yafashe mu Eh, wibye inyama uyirya wenyine. Ariko nkubitiramo ahubwo. Wibye inyama uyirya wenyine. Nkubitiramo. Teka garura tuyirye, garura garura. Wari unyishe. Nari mwishe se? Ntabwo ari wowe ngo ukubitire kandi. Nose ni iyo ukubita gake. Gakeya se wari umbwiye ngo ukubite ku buryo iri bugaruke. Njye nari nkubise ku buryo iri bugaruke, tukayizana tukayigabana. Tukabona se noneho nimba yari iyanjye ngomba kuyirya njyenyine, ibyo ntabwo byari ibyawe. Ntabwo byari ibyawe se? Ibiki n'ibiki? None se nta bwa buceri wavanye mu wavanye hahandi mu Nose cyaro? ntabwo wanyoheje tukayirya, na telefone yanjye narayiriye, ubu ngubu mba ndi kwiyumvira utuzi. Tuzi iki se? Uratwumva hehe? Uratwumva none se? Nose Nyine nyine ko wanyoheje tukayirya. Twarayereye nyine birarangira. None se nyine nakubazaga nimba nta tundi duceri usigaranye, ukazana natwo tukaturya nyine we. Ubu papa ari kwinuba ati Ari ihene kwinuba zanjye se? nazijyana. Ngaho reba, njyewe maze iminsi 3 ntatarya. Ese nari Hariya se usuriye inyama, wariye inyama. Inyama imwe se yakumariye? Nuko ye. You think say they Ahubwo wise? ngika ngikwishakira iboro yanjye, kandi njyewe ntabwo nta n'ubundi buguye ubwo nawe Nanjye wareba. kwirebera iyanjye rero. Ntunkurikire rero. Nanjye ntunkurikire. Nkurikire. Nanjye ntunkurikire. Se nuko twavuganye ko utari bunkurikire, uri kujya? Wowe se uri kujya, turajyana mwana. Turajyana, turi ko tujyana ye. Nakubwiye ngo wazanye iboro ya mbere, wambwiye ngo wabiriye, wabiririye uranyima. None rero None nanjye se, nanjye mana. tugende, nibagufata ndakwita akanwa. No be juju be that. Jesus! Twapfaga ryari? Ku maturabara.